Ugahita wigendera. Bangaburiye, bantegeye, bampaye n'utundi tw'agacupa ku ruhande. Ukwezi kwa iminsi 20 yarangira bakankubita 200 000. None se? Ndiwe mu rugo, yarampaye igeto yanjye iwe mu rugo, ariko n'ubundi nabanaga nawe mu nzu, yarampaye icyumba mu nzu. Ndambwira rero mabuja, aho kugira ngo njye nza gukomanga niviriye hanze, mpereza iriya nzu yo hanze, nyine irara mu nzu yo hanze. Ubwo nkagenda nataha saa 8 z'ijoro, nataha saa 7 z'ijoro, nkaza nkurira igipangu, nkasota, nkahita ngwa mu gipangu, nkahita ninjira muri Nk'abamonko. Iyi. Ntabwo Ntiriwe njya yumvemo. Support yanyu rwose ndayikeneye, ariko rwose kumpagarika kuri YouTube rwose, muri iyi showbiz. Ese Nk'ubu mfite ikiraka nzatangira tariki 8 cya filime nyarwanda, filime izajya impemba 200,000 mu minsi 20. Iminsi 20 bakankubita 200 000 Zawe ugahita zanjye. wigendera. Bangaburiye, bantegeye, bampaye n'utundi tw'agacupa ku ruhande. Ukwezi kwa iminsi 20 yarangira bakankubita 200 000. None se? None urumva ngo ugiye kumpagarika muri shuri? None se contrat yawe ubundi wowe ufata contrat ivukubuza gukorera ahandi? Oya, nta muntu ushobora kumbuza gukorera ahandi. Njye meze nk'umuheda, aho mbonye ikiraka ndagenda nkagikubita, abemo akariko nyacyure, nubwo byaba bitanu ariko Mbese nta mbitaha. muntu mushobora gusinya na contrat? Nawe byo kuvuga ngo uramborokera iwawe, ngo unzirikire iwawe, na Nyagahene Kiramani yaramunaniwe. Buriya hari abantu utasinyisha contrat. Gufata nka yaka akunda urwawe, fashe Nyagahene akunda urwawe, fashe Kanyombya akunda urwawe, ngo abo bantu koko ngo urabasinyisha contrat, cyangwa ufashe Inzovu ngo uramuzirikira iwawe, urasanga igipangu yagisimbutse. Ase yagisimbuka ateye akaya, nawe urasererezanya. Inzovu urabona yagira ku gipangu akahasimbuka? Yagerekeranye n'amatafari agasota. Buriya na si y'ubwenge nkubwira. Asiya nta kuntu atagerageje. Asiya urabizi ko nabagiwe ndiwe mu rugo, yarampaye igeto yanjye iwe mu rugo, ariko n'ubundi nabanaga nawe mu nzu, yarampaye icyumba mu nzu. Ndambwira rero mabuja, aho kugira ngo njye nza gukomanga niviriye hanze, mpereza iriya nzu yo hanze, nyine irara mu nzu yo hanze. Ubwo nkagenda nataha saa 8 z'ijoro, nataha saa 7 z'ijoro, nkaza nkurira igipangu, nkasota, nkahita ngwa mu gipangu, nkahita ninjira muri Nk'abamonko. Iyi. Ntiriwe njya gukomanga ngo mukingure, mukingure. Mbese ikintu wanga ni umuntu ushobora kuba yagutunga, yagufata agashaka kugira nk'umwana w'igitambambuga nyine. Yewe, kufata ngo uranzirikira iwabo. Ikindi nanone rehab. Rehab hajyaho abarwayi bo mu mutwe mw'abantu, ntabwo ngiye ndi umusazi n'ibintu None se mvuga yaka urabyemeza, wowe ubyemeza gute ko utari umusazi? Oya, buriya abasazi Ubizi ute? Buriya abasazi baratandukanye. Hari umusazi uba ufite ibya karande, bya kavukire, bya karemano by'iwabo. Hari n'umuntu usara kubera inzara. Ngewe ibisazi mfite Ni karande. ni ibisazi by'inzara, by'ubukene. Hari ukuntu umuntu inzara imurya agasara. Buriya hari abantu uzabona mu muhanda hano bari kugenda biririmbishwa, Ariko mu bivugishwa bintu byose ujya n'inzara. uvuga, inzoga ntabwo ujya uzishyiramo, ntabwo ujya uzibeshyira, cyangwa se wenda ngo unazivuge wenda ngo ni ibisazi by'inzoga. Kubera iki? Inzoga ntabwo ishobora kugeraho gato, ariko ntabwo inzoga zagusaza. Inzoga ntabwo zijya zituma urwana. Ushobora gusinda cyagiye wasinze, ariko iyo zigushize mukajya ku murongo. Ariko umusazi aba ari umusazi 24/24. Ariko kuvuga ngo wasinze, ibyo ntabwo ni nabyo nazize. Njye banjyanye Indera nzira gusinda, ni nayo dosiye banshyizeho, bagira ngo ndi umusazi. Bangejeje Indera basanga ndi muzima, inzoga zinshizemo, bahita bankuramo dosiye, barayikansoringa yo kujya USA ngo ndi umusazi, kandi ari agacupa nanyweye. Ariko Indera bagoye icyemezo kivuga ko utari umusazi? Cyane rwose. Ubu hari ukuntu badukoresha ikizamini kuwa kane, avuga se yaka uyu munsi ni kuwa kangahe? Waba uri umusazi original akavuga ati sika kwa, ariko dogita ubu uri kubona nabyibuka ko tuyaracyarwaye, bagahita bagusubiza. Uyu munsi turi mu kwezi kwa kangahe? Ko ndaravuze ati dogita rwose urukundo ibyo bintu koko ntabanyibyibuka koko. Ati nawe busubiye. Ni utuntu dukobo, ni uvuga hari A na B. Iyo bisubije neza bahita bakujyana muri B. Muri B ubwo ibisazi biba uba utangiye gukira, nibwo utangira kurisha ikiyiko. Wowe ukihagera rero wageze muri A? Utangirira muri A. Ubwo hariya barisha intoki, abari n'abambaye ubusa, abari kubyina imiziki, buri wese aba abyina uko ashaka. Wabyina gutya, wabyina wigaragura, buri wese abyina uko. Ariko ikintu nakundiye abasazi, buriya abasazi barakundana. Ntabwo ushobora gukubita umusazi. Abandi basazi ngo bakurebere, bose barakwataka. Bakagukubitiza akabwana. Wiki bakuzuraho bose. Icyo kintu nkundira abasazi, buriya abasazi rwose, eba nta nubwo bakibita abasazi. Wese wamaze Ni igihe abarwayi bo mu mutwe. Wamaze igihe kingana gute? Nakubiseho ibyumweru 3. Ntabwo bapfa kukurekura rero, kuko baravuga ati: "Wowe n'ubundi wari urwaye, shakisha umuntu muzima w'iwanyu aza gukurira." Mushiki wanjye niwe waje kuwanywa. Warosagariye abantu se? Eh? Warosagariye abantu bagufatanya? Nakubise abayobozi ba IOM ngiye kujya muri Amerika, nasoje byose, rwana n'abayobozi ba IOM. Mupfa iki se? Eh? Mupfa iki? Nari nanyweye rikeri, nari nanyweye ibyuma bitandatu, ntari kureba. Kandi noneho hano twabaga nta muntu wari wemerewe gusohoka igipangu. Wese wacitse ute? Njyewe nasimbutse igipangu njya kugura itabi hanze, ni itabi ryankoze. Nagiye kugura isigara, ngarutse umusekirite baramfashe, papa gisijisho kubita sekirite jido, umusekirite ndamuboroka, mukandagira ku josi. Abantu bahita bamfata direct, banjyana kwa dogiteri Indera direct. Uyu muntu yasaze. Ko nageze kwa dogiteri, ndamubwira ngo ndasubira muri kiriya gipangu, ndica abantu, urabisobanuye. Dogiteri yaragiye no kumbabarira, ntabwo si umuntu uri kuvuga ngo arica abantu, reka bamujyane Indera. Imodoka ihita igupatiye ambulance? Direct, banziritse amaguru n'amaboko. Hari ryari? Hari 2000, 2017. Abantu bose twari kumwe muri iyo groupe ubu bagize USA. Bajya bakumenera? Bamwe bari za Chicago, abandi bari Michigan. Bagutamo? Na mukecuru wanjye twari kujyana uvukana na mama ubu bari Michigan. Bagutamo se? Babanamo kabisa bishoboka. N'ejo Gatsiri, ejo Gatsiri. Nyuma ya nimara space. gufungurwa, bana yahise anagaha agafanta. Undi mupeti wanjye nawe ukunda kunyita Mobimba, mu gitondo nawe yatayeho agafanta. Ubu umeze neza. Ubu undi muvandimwe nawe bita Mweusi, eba nawe ataye agafanta. Ubu ndaryoshye, ubu mama yanjye iri gukabakaba nk'uduhumbi nka 200 na ubu umukobwa waza rwose iri joro yarara neza, tugasangira weekend. Gake gake. Gake gake. Ni ukuvuga ngo ngewe ngo ngumve None ahantu ngewe unyicira urahazi, n'ubundi akazi urakomeza ukakagumamo, waba ufite amafaranga waba utayafite. We akazi, nkunda akazi, nkunda akazi. Gusa ikintu ngewe nkundira akazi, ngomba kwisanzura, ni akazi kanjye. Akazi cyo ngakundira kano kazi ka showbiz, ngakora igihe nshakiye, ntawumagaze hejuru. Pana ka kazi bakubwira ati: "Nutaza barakwirukana." Ngakora igihe nshakiye. Ntabwo Igihe wumva nyine uri muri mood. Ni igihe numva ndi muri mood. Nicyo kintu nkundira kano kazi ka showbiz. Karandyohana kabisa. None se abantu babandi b'amatiku bavuga amatiku, ugasanga barimo ngo yakarakoreshwa ibiki n'ibiki, nicyo wababwira? Ngo icyo nababwira cyo, mukomeze muvuge, ntawababuza kuvuga. Ururimi ni inyama yigenga, mujye muvuga ibyo mushaka. Ariko njyewe Yakamwana, je suis que je suis, nta n'icyo nzahindukaho. Coup de chapeau na kikanywa kandi.